Ndagushuhuje kandi nguhaye ikaze wahisemo kubana natwe. Nk'ibisanzwe, ikiganiro cyo nisobanukirwa. Kuri uyu munsi mbazaniye inkuru iri kwandikwa mu binyamakuru. Ni inkuru isa nkaho ibabaje muri ekipi y'igihugu Amavubi, kubera ko umwuka ntago ari mwiza, hacitsemo icyuho nyuma y'uko umutoza mukuru Frank asabye uruhushya ngo abe yajya kujya kwita ku muryango, agasigira ububasha Jimmy Mulise nk'umutoza wa kabiri wungirije. Ibi biri kuvugwa ko uyu Yves Rwasamanzi nawe ahita asaba uruhushya, avuga ko agiye kwita ku muryango. Ntabwo byoroshye muri ekipe y'igihugu Amavubi. Nyamuna ibi bintu bishobora gutuma ekipe y'igihugu ititwara neza kuri uyu mukino ifitanye n'ikipe ya Sudani y'Epfo. Nyuma y'uko Yves Rwasamanzi asezeye, Habimana Sosthène yagizwe umwungiriza wa Jimmy Mulise. Icyuho ni icyuho muri ekipe y'igihugu Amavubi. Ibi bintu bishobora kugira ingaruka. Turacyari kuvuga kuri ekipe y'igihugu Amavubi. Kuri uyu munsi abakinnyi bagera kuri 7 bamaze gusezererwa mu mwiherero, harimo abakinnyi ba APR FC. Bivugwa ko impamvu bashobora kuba basezerewe ari uko batagereye rimwe n'abandi mu mwiherero. Abo turaza kubareba. Uyu mugabo Ombolenga Fitina ashobora kutazagaragara muri mace y'Amavubi ndetse na Sudani y'Epfo, ahubwo uyu akazasimburwa na Ali Serumogo. Impamvu ni uko Ombolenga Fitina ashobora kuba afite akabazo ku mukino yakinnye wahuzaga APR na Rayon, niho yaje kuba yavunikira ava mu kibuga umukino utarangiye. Abaganga batangaje ko atameze neza, akeneye imyitozo, nyuma yaho akazagaragara mu kibuga. Reka tuze turebera hamwe bamwe mu bakinnyi bamaze gusezererwa mu mwiherero. Abo ni abatazagaragara ku mukino uzahuza Sudani y'Epfo ndetse n'Amavubi. Abo ngabo harimo Bizimana Yannick, Niyonzima Olivier, Benedata Janvier, Yves Habimana, Mugiraneza Froduwari, Yunus Nshimiyimana na Usanimana Olivier. Basezerewe mu mwiherero w'ikipe y'igihugu Amavubi mu kwitegura umukino uzabahuza na Sudani y'Epfo. Ngayo nguko, ibyo nibyo biri kuvugwa muri ekipe y'igihugu Amavubi. Ibintu ntibyoroshye, nyabuna nyamuna musenge turebe ko twajya muri cane. Mwakoze kunkurikira, ndabakunda cyane. Kanda subscribe n'utarayikanda, iki nicyo gihe kuko waracikanwa amakuru nk'aya mashya, nta handi wayakura. Hasta la vista.